Denis Omedi, hari ikipe yo muri Libya nabonye imwifuza. Nta niyo muri Arabie Saoudite ahubwo. No muri Saudi Arabia, ariko urumva aracyafite contrat ya APR, agomba gutegereza. Haba ibiganiro. Namurekura Ngo buriya ngo Kitara yaramuhamagaye. Kitara yamuhamagaye. Ni abantu Asubireyo. b'Uganda babimbwiye. Kitara ngo yaramuhamagaye ngo ko tubona udakina Wakwitahira. wakwigarukiye ukitahira. Ariko Omedi, tuvuge niba ahembwa wenda 500 muri APR, izo za Kitara se arajya gukora Ni iki? senyise. Omedi arakuze, ni umucungagereza, akeneye amafaranga. Gusa ahubwo izo deal uvuze, kubera na CV afite mu équipe nationale. APR yo ntiyamureka. Ifite APR ibonye offre nziza yamureka. Yamurekura akigendera, ko nigeze ntabwo yigeze afitingamo. Hanyuma APR tuhite tubitwara rimwe. APR kugera ubu iratuje pe, n'ibyo Abanyarwanda twavugaga biratuje. Amakuru namenye Hitimana Nituza gake gake. mbere yuko wenda ugira Ibintu bya APR ngo abakinnyi bo mu équipe nationale, mbere yuko baza nyine, ngo bazabanza baza b'Abanyarwanda, nibwo n'ibijyanye n'Abanyarwanda bazatangira kubyinjiramo neza. Uzi ko hari abasoje Ariko rero ku munsi w'ejo, umunsi w'ejo ngera namenye akantu k'agakuru gake gakeya. Ko muri Nyamukandagira. Urabizi ko hari abakinnyi batarongera amasezerano, bayashoje nk'uko Kandi nguko nyine kandi twavuga bakomeye. kandi b'ingenzi. Niyo mpamvu erega APR yo n'isoko ry'Irinyarwanda ibitaritekereza cyane, iravuga iti n'ubundi nta gatatu karusha Claude, nta mudefanseri urusha Nige na Clement ndetse na Yunus. Ntawe. Ntawe urusha Kagege, ntawe urusha Nta mediateur Ruboneka. w'Umunyarwanda urusha Urusha Ruboneka. Ruboneka. Bati rero abo ngabo nitumara niba tubafite, bati ibindi se turarwana n'iki? Abandi amakipe mwijyanire, mwijyanire. Niyo mpamvu na Turababwira rwose. APR yacecetse Niyo mpamvu ku isoko APR ryo mu yacecetse ku Rwanda. isoko ryo mu Rero Rwanda. abantu bayibeshyera ngo irashaka ngo runaka. Aya. Nta mukinnyi uba we excellent uba waragize performance iri ku rwego rwo hejuru iruta iyabo ngabo nyine tukubwiye, bigatuma rero APR bishakira no idatekereza kongera abeza bafite. kongera abeza bafite. Kuko abeza ubongereye biguhesha kumenya ngo niba wenda Ruboneka tumwongereye, niba Claude tumwongereye, ubwo gatatu Turahafite. Turahafite. Bugingo aracyahari umusimbura Claude. Médiane Umunyarwanda nka Ruboneka turamusinyishije. Ese wenda Ramazani tubiganeho turebe niba agenda dushaka undi Munyarwanda wenda twamusimbuza. Ni uko APR bibara, ariko yamaze Bitanadusabye. kumenya niba abeza bayo baha yamaze kuba sûr ko bazakomezanya. Ubwo rero muri uko gushaka kugumana abeza bayo, uwitwa kapiteni, urumva, Claude. Claude niyo mugabo, aravuga ati nk'uko izina ryanjye mubyumva, kuko Imana niyo mugabo, ariko nanjye ndi umugabo. Ngo bari kumukoraho bakavuga bati nyabuneka Claude, turashaka ko ugira gute? Turashaka ko wongera amasezerano. Claude ngo agakora icyo bita kwizigiza, ngo kuko birashoboka ko afite utuntu tw'utu offre dutandukanye ahandi, ariko APR ivuga iti nyamara wa mwana we, tukugiriye inama, nubwo witwa niyo mugabo ariko mu maboko yacu uracyari umwana, wakongera amasezerano. Ariko hari umukinnyi wigeze utubwira ati riga, ati ibintu by'aba agent, by'aba manager, ati buriya nta mukinnyi n'umwe ati utagira offre. Hari umukinnyi wabitubwira hano twamutumiye. Ntazi ko ari Ntiba ari Zidane, ntiba ari inde? Cyangwa Jaberi. Niba ari Jaberi. Abo ngabo babikora. Na Muhajiri, ahubwo ni Muhajiri. Ni Muja. Muhajiri. Ntibazavuge nta mukinnyi n'umwe utagira deal. Ati hariyo ubona yo muri Bangladeshi, Ubu nka ati muri hariyo ubona yo Iraq, muri Siriya. Ubu nka Sugira Asanga afite offre. Irani. Ubu nka Sugira unafite offre. Muri za Siriya. Rero nabo ba Claude bose Oya, baba bafite oya, offre. Ama offre. Nta sinakubwiye ko uzamukunda Elias Baby yarinze awureka agifite offre yo muri Tottenham. Tottenham yacu yagowe, yashatse bebe. Yarayibeshyeraga ariko. Washatse Baby. Claude se arimo arabitinzatinza kugira ngo cyangwa bari Abanza kumuha amenye n'ibyayo ma offre. Claude kugera Abanza amenye n'ibyayo ma offre yandi. Claude Bari mu ikipe y'igihugu, nawe ntaraza ngo abikurikirane neza. Ariko Abo bandi urumva mu bavuga. ikipe y'igihugu nubwo arimo tutabeshyanye, ntabwo bibuza ko ama contact babahamagara, kuko icya mbere nta n'ikintu bari gukora gifatika wavuga ngo wenda ngo bari concentré, nka kwa kundi bavuga ngo babaka amatelefone kuko ari umukino bari gutegura, kwa kundi baharanyaga wenda ngo runaka ngo yaraye kuri Instagram. Ubu umwanya barawufite tutabeshyanye, ntekereza ko umutoza atakurirwa bakomplika ngo wenda ngo ababuze kudiringa ama deal barimo nubwo bari muri iyo myitozo yabo, kuko ntacyo bazakina. Ubwo rero niyo mugabo Claude ngo akaba bamuhamagara agasa n'uwizigiza, ku buryo mushobora kujya kubona nimutungurwa APR itekereje indi option kuri iyo gatatu. Mu gihe yabona bigoranye. Mu gihe Kuko yakomeza nanone kwizigiza. nka Claude nawe abonye ubusenzi zirenze APR, ntabwo Nawe ntiyahaguma. Nawe ntiyahaguma. Ariko Ni umukinnyi Claude mukuru. yahoze muri press conference ngo ndashaka kuzajyana APR mu matsinda. Oya, Claude Oya, ibyo ni ibyo. Igikombe Ibyo yakibonye se nicyo babivugira. atavuga. Ese babandi bavuga ati ngewe burya narotaga gukina muri Arsenal, ati Arsenal niyo n'ababyeyi banjye ba ejo ukajya kumubona ukabona yavuyemo yagiye muri Man U. Uribuka Rooney amagambo yavuze Abo kuri ni Everton, yari yavuze kuri Everton Ati nzanapfiramo ahubwo. Bazapfiramo. Ariko Man yaraje iti mutwarira munyanyagirana. Amatsinda se baje bakamukoma ikipfurumba yabura kugenda Yajya kuyakina mu Cyangwa se ubundi azayagezamo wenyine. Si ubwo se icyo ni ikindi. Mm. Hari umuntu wari twuganiye rero mbere ko tujya kuri Rayon, ko mu isaha yacu ya nyuma tugenda tujya kuri Rayon Sport. Urumva, ambwira ngo uwo mwataka rero ndetse yavugaga witwa Shabani ngo amaze amezi 6 muri Vitaro, ngo abafana bayo rero bari gushyira pressure ku buyobozi ngo bamwongerere. Ashobora kuba yarabiyemeje rero. Mubaze ngo yatsinze ibitego bingahe mu mwaka ushize? Vitaro ibe ya gatandatu. Ari kutwumva, ahita dusubiza. Vitaro isigaye imeze nka za Bugesera na za Musanze. Hanyuma kana wa wundi uri muri Burundi, ngo niba yatubwiye ngo niba Kiyovu ishaka guhaha ngo yinyuze muri Aigle Noir, ngo kwa Honorable Reverien Ndikuriyo, ngo nibwo biba ngo nubwo biba bigoye kuvanamo umukinnyi. Niho nyine.